numva ngo nageze Musanze uzajya ugata umuhungu ari mu kazi. Je Hmm? naravuze ati umuntu ntinya, uranyumva? Umuntu utagutinya ndamutinya. Ndaba ni Musanze mwibereje. Je mvuze gute? Nabyumvise. Ndaba ni mwibereje bya Ruhengeri bro. Urumva umuntu waraje. Nibyo? Umuntu araje aho ngaho biki byose akora content, nta content agira yo bwite wenda yakwihimbira, arafata no muri zaje twakoze akazikata akagira akajya gufata ibyo twavuze nta na kimwe gihindutse, akabitereka hariya agashyiraho aga caption bikara nabonaga nta n'ikibazo. Iyo utangiye kuza ugafata content yanjye ngewe nakoze ukanayimpukiraho, sibyo? Kugira ngo wowe ngo umenyekane, fuck you up. Ngewe umuntu ko yari kodinga ibintu byanjye akagenda bikamuha amafaranga, I don't care bro, kuko twese ntabwo dufite impano zingana. Hari abantu badafite impano zo kuvuga, sibyo Dumba? Ariko afite impano nyine mu bindi bintu. Niyo mpano yo kwicara akarikodinga bino bintu n'umwanya, uri kumva? Kugenda akabyeditinga nabyo biramutwara umwanya. So nge nta kibazo kuba wabijyana ukajya kubyaploadinga, I don't care. Sibyo? Ariko sha iyo ushatse kumenyera bro kandi urimo uraninjiza ku bwanjye, fuck you up. Wamvugiye kaya kaboro ngo wiyebara. Bakira cyanaze iyi nyo kayijya. Sinyala ko kazungu kadosi yayirya. Ariko nigeze kumubona afite imirima. Kazungu kaboza afite imirima. Imirima y'iki? Ibigori ni mu kabuno ka nyina ariko. Mu kabuno ka nyina? Oya. Arahinga, Musanze afite famu, afite imirima, nabonye ahinga ibigori, mbona ahinga ibijumba, mbona ahinga inuza, so ibyo biryo ashobora kubona umuntu uhinga ibijumba ashobora kuba afite. No bro, wumve ko wumve ko ntanazi n'isura ye. Wumve ko ntanazi n'isura ye man. Harukura abantu bajya batekereza ko wenda twebwe ngo tujye twinjirira abantu ngo umuntu akagenda ngo ukajya gutuka n'importe qui bro. Wumve ko uwo mwana ntanamuzi. Ni bogari gusa nuko acuruza mituyo. Nze ko atigeze ahabwa uburere n'ababyeyi yakora iki kintu. Nyine yakora iki kintu bro. Yakora iki kintu nyine. Wamvugiramo kaya kaboro ngo we bad. We move. Kara kaje randomly. Ari kumanja ugasubiramo bikanga. Kawaze ugasubiramo kakanga. Iyo narakaye. Nibitariza mu mutwe byinshi nyine nkabirekura. Noneho nanjye nashaka kujya kubisubiramo bwa kabiri nyine ntarakaye bikanga nyine. Kandi iyo narakaye Urufaransa ruzari rwinshi sha, Urufaransa rwanjye ruzari rwinshi n'Urwongereza birazamuka. Ikinyarwanda hari ukuntu nkibagirwa. Uvuga Igifaransa? Uvuga Igifaransa? Moga. Nize neza Dumba. Mm. Nize neza ndaba mu biraka. Wize he? Ufite ayo mashuri kazo? Nge ndi umwigisha sha, ndi mwarimu. Ndi maître. Je carbon dioxide bayandika gute muri ntuza? Dioxyde de carbone. Burya
gutya ca Mhm. o hasi kabiri hano hasi kandi oxygen urimo aravuga ngo oxygen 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 ni o na kabiri hano calcium calcium sha na a lithium lithium bandika L na I potassium I potassium potassium bandika PO nasoma bro kandi wumva wasoma shiminyeruka nyine shiminyeruka tronkom shimi nyeruka tronkom nyeruka muri tronkom wakomeje irimo wakomeje irimo je nakoze biochemistry nakoze biochimie niyo mpamvu none nge shimi yanjye ngewe nyine nyeruka nyine niga olive wiga olive reka zari cya Brian nacyo kiri hano Brian yasubiye i Kigali yasubiye i Kigali Brian hari aho nibeshye gaswere hari aho nibeshye kuri potassium nibeshye kuri potassium ubundi ni ke ubibonye muri comment gaswere oya niko bimeze kandi wari wabyikije basi zinc Cheka. Yo. Buya Yo. shiraho kamera nudashiraho kamera rezo iragenda Ngikuga. shiraho nurya ntabwo arimo ararya urabona Jesco atarimo ararya Jakunze. arimo ararya imigita reka nk'ukuri hano nongere gusubiza uri kuri kamera sheri Mbese ndazogaruka nyuma. ari kurya n'igidashimisha ari kurya indagara wa mugane kugira wabimenye mararya indagara n'utunyobwa kugira ngo wa mugane umuntu aze hano biterwa n'icyo abarimo ararya aza kuba utarimo urarya udushaza nk'utu ngutu uzugira ngo wapfa kuza kuko ikiro cy'amashaza barakizi ikiro cy'amashaza kugira ngo uzakigondere bro aho waba uherereye hose ikiro cy'amashaza kirahenze ikiro cy'amashaza kirahenze ariko wari ubizi ko amashaza ahenda kurusha ibishyimbo ukuntu nyangasha nta muntu ubaho ku isi wanga amashaza nta muntu ubaho njyewe nta muntu ubaho narayariye ndi umwana cyane kubera ko ari kwa kundi nyine nabaga kwa nyirwa kuri rero akankunda akamfatanwa mu buzukuru be yakundaga cyane n'ingewe yakundaga kurusha abandi rero amashaza niyo najyaga ndya abandi bakarya ibishimbo noneho nyariye cyane ndayanga njyewe buriya nanga ikintu bita umuceri nyine nanga umuceri byanyabyo ikintu nariye cyane mu buzima bwanjye nkaba nkunda nkuze n'akawunga ka kawunga nyine njyewe nshobora gukabura nka napfa akawunga nkabuze nyine napfa rero nkunda akawunga n'ibishimbo kumwe ndabiryaga muri enterine ukawunga sinye ntoranye imboga ibyo wazana byose njyewe ndakarya mu nyama nkakunda ihene bita abantu nkunda ihene kabisa ihene ndayikunda ariko ihene irabyibusha niyo yakugize gutyo ihene n'ingurube kandi bisa nkaho bifatanye ihene yatoranya bro ariko urya ingurube njyewe wowe urya ingurube ingurube kereka iyo bayindishije ariko njye ntabwo mbirya uretse ko mutari proud ibi by'amana ingurube kereka iyo bayindishije urumva ikibazo kiri ku ngurube iyo uje nko mu bantu gutyo ukabyemera yuko uyirya ufite n'abashuti b'abasilamu ntabwo bisona neza kandi ndumva tubayeho kubw'abantu sibyo tubayeho kubw'abantu songe ntabwo ngiye kwiteranya n'abantu hejuru y'ibiribwa nshobora kuba nakwigurira nkakirya ubuturi ntubwire umuntu nkakirya n'itsimbye
dore ingurube kuri wowe ni nk'urumogi. gusa sinanayicikaho. Ega n'abangu urumogi nabwo ntabwo barureka. Mm? Je wa mipango wari cyogere mu nkuba. Brian ngo babaga. Naho rero kandi umutere story. Umukobwa bita ngo Odile hano ntumureba? Ni muri Texas mageze none hanga bro reba. Reba to singi fike cyane. Business class. Oh yeah. Business class. Ariko ureba ukuntu ko kigahera gukunda. Mm. Uzi ko Kevin Kade ariko ntabwo ari we yabaguriye itike. Ntabwo ari we yabakuriye itike ariko bakiri muri 155 Kevin Kade na Element bari abantu bose ntabwo bazi icyitwa business class. Sorry good. Numva kubwiza ukuri. Sibyo? Coach Gael. Kuntu ateye muri we. Iyo uri umuntu we, sibyo? Aguhesha agaciro na nyoko ukubyara atabasha kuguhesha. Ati kubera iki? Ati gerageza wifunge nyine gisitari. Kwifunga gisitari ni iki rero? Nuko utagenda mu minyobo hamwe n'abandi bagenzi. Siko bimeze? Abantu ba business class ngira ngo barabizi wagiye flying akenshi. N'ibikapu byabo ntituza ahantu bica ngira ngo urabizi. Hano mu minyobo rero. Ubundi umuntu ugenda muri business class cyane cyane ni Christelle umukobwa wanjye Crash. Ndumva wa mwana wamba bagiye kwira. Ndagusabye bro. Ndakwiye kabisa. Nk'umwe muri mu. Komeza. Nyine nk'umwe muri muntu. Komeza ndakumva. Kochi. Mu gihe nimo navuga umuntu je Coach Gael ntukamvangire. Ntukanamuvanga n'izindi nzererezi nka za Christelle n'izindi. Umva ntabwo nzakwemerera kwita Christelle inzererezi. Kandi ariyo. Sinshaka kubyemera. Ntabwo umunsi nicaye nkari kuri nguru. Yo. Icyo ushaka cyose ndakiguha. Nakubwiye. Umunsi nicaye nkari kuri nguru kuri Christelle. Uzaba Fira Brian marasere ko nawe yizi yo nkuru nawe yizi. Arayizi, inkuru arayizi umunsi. Christelle ni crush wanje. Ni umukobwa nkunda cyane. Ni inshuti yanjye. Ariko wibuke watubwiye ngo tunzwe n'igitubu. Oya ntabwo ariko navuze. Ntabwo ariko navuze. Nko wavuze? Ko ushaka kunteranya. Christelle wari uhari nuko bajya baduteranya avuga nk'ako kantu kuntu akavuze. Urumva ugahita uketekerezaho ugahita uvuga ndumva nawe kandi Christelle arakara mu minota iyo. Hari amazi amvomera se? Oya nuko kugira ngo duteranye na Christelle byagufata amasegonda abiri. Nyende ukubwira. Hari amazi amvomera. Oya nunteranye na Christelle. Arakara nk'ubu ngubu ntiwibaze ko Christelle ubu ngubu mba ndimo ndivugisha gutya kugira ngo twiyunge. Uno yarandakariye. Yarandakariye. Ntabwo tukivugana. Ubu mba ndimo ndavuga gutya mudefanda kugira nanone twongere kwiyunga. None baraguhamagaye.
ba bantu banjye batangiye guhamagara. rero icyo ngusaba ni kimwe, Mm. niba ushaka amafaranga ndemeye ni ukuri kw'Imana ndayaguha, ariko Dumbo Christella wambabariye bo. wumva, Christella umushyire ku ruhande rwacu. Christella ni timu yanjye, ari ku ikipe yanjye, turakora ibishoboka. Nabari mu baharabika muyango se? Abaharabika Nabari mu baharabika muyango? ibyo nta nubwo abizi, ashobora kuba atazi na Muyango uwo ari we. Ah, yenda gaswere. Apujya. Umva mwabyana buretse gato. Buretse gato mwabyana mwe murimo murankurikira hano muri tayari kuri codinga, mwabyana mwungere ba muri tayari kuri codinga, mbere kibiri muri codinga. Muri tayari kuri codinga. Comment nyina muri murazibona mwana, ntago ndi kubona comment. Comment ziriho, Ntago nyindi kuzibona, bino byana bikuvuga ngo iki? ibi byara biriho biravuga ngo baga Ngo biri tayari kuri codinga, mvuga ka. ugiye kuvuga iki? Bari tayari kuri codinga babaze. Ngo bari tayari. Ngewe ngiye hari uvuze ngo ubyihorere. Nihorera agashino ka nyine. Bari tayari kuri codinga. Ngo bari tayari. Umva rero ngubwire nimba bari tayari kuri codinga Dumba, sibyo? Kuva u Rwanda rwakwita u Rwanda, urumva, kugeza igihe Yesu azaza kujyana be, ntabwo twigeze tugira umukobwa mwiza ufite ubwenge ndetse ufite skills na knowledge mu bintu bigiye bitandukanye nka Muyango Claudine. Uwo we nta nubwo azigera abaho kugeza mpfuye. Icyo nakubwira rero, mwamukunda mutamukunda, mwamurwanya mutamurwanya, mwamwemera mutamwemera, abo bandi bakobwa bose uyu ubona bikaraga bibonekeza kuri izi mbuga nkoranyambaga, bose bari inyuma ya Muyango nibura ku mwanya wa 10. Icyo cyo rwose ni ikintu mba ngomba kukubwira. Ni nayo mpamvu ubona bose ari abamurwanya, ari abamuhimbira, ari abagira gute, bose bagerageza kumurangiza ngo barebe ko hari undi ushobora gukaba. Ngiye kuva nabona Muyango muri Miss Rwanda azanye na Miss Photogenique, kuva kirya gihe kugeza amaginga yangaye umwana aracyayoboye. Ibi mvuze simbivuze kubera ko wenda hari ibyo ndimo ndagura cyangwa se hari inzira ndimo ndagura, ariko ibyo ni ibintu umuntu wese ufite ubwenge apana ibigori cyangwa injiji ashobora kwanaliza agahita bibona. Ndekeyeho Muyango, fata amafaranga amadolari 300. nako warasoze mwana, ngewe mbivuze iyo no opinion yanjye, nta nubwo ari n'igituba cye nshaka, nta nubwo no kuvuga wenda ngo hari ikindi kintu mukeneyeho. Nge mvuze ibiri byo umuntu wese ufite ubwenge ngeke. ahantu uvuze igituba bashyiraho amafaranga, ahantu uvuze igituba bashyiraho amafaranga, Byihorera. Yihoreresha Dumba. Ariko nicyo kintu nkundira Instagram this. Instagram ni sawa cyane ko ntabyo kubwira abantu ngo tapinga. birakunaniye. Oya, urumva uramutse ugiye kuri za Instagram unyuza ukabwira abantu ngo nshyiriraho ifaranga, urumva uba ugiye kwica showbiz. Ariko reka turebe wenda ko umuntu yapfa gushyiraho ka nimero kanjye kakandi kari muri Momo, ushyiraho bishyiraho kubw'urukundo.
je man cyari je Brian kirimo kiramamagariramo men rega nyine nk'ukuri ari kuvuga ngo nashaka iki sinzi ntabwo avuze Dumba mm. pininga iyo nimero aho ngaho hari abakire banjye bambwiye ngo mpininge nimero bashyireho yishireho ndabizi ko iyo nimero gusabiriza ipininge Jess Kwiza gusabiriza ntabwo ingeso azayikikaho ntabwo ingeso azayikikaho yo gusabiriza Dumba ibyo wavuga byose bivuge ibyo wavuga byose bivuga ariko pinga ino nimero ahangaha wereke ibintu abantu banjye bankorera abantu banjye b'umutima rwumva gira mwana DJ Yo. ntukazajya umamagara ndi live man Oya mani ntabwo nzi ukuntu byari bigenze ndaguhamagara se ngenda kubaza icyo amasa. si umuswera man numamagaye hano Nenda. Fata mani. urumva je no umva ibintu bimbayo live ntabwo nanjye comment zirimo zirazamuka ntabwo ndimo ndapininga boro yawe Muceceke ndazibasomera. urazibona wowe Nanjye ko mbona zise zihagarara ntibandike muri comment turebe. ubu live tuba tugomba kuyivaho tukayisubiraho ako kanya Dumba karivu DJ Yo. none se urubanza warutsinze Urubanza rwande. sinabonye hari video bagufasha uri muri koti Ntabyo nzi njye. uvuga ati nabuze inyara ngo mbone irongora umugore w'abandi Nabibonye kuri TikTok simbizi ngira ngo ni simbizi ngira boja benzi. nari ko umukobwa wanjye bamushyirishijemo ngo byagenze gute ngo byagenze gute hari video yambo ya Brian niwe ya trendinga ari mu rukiko arimo aravuga ati bwana nuza mu president w'urukiko ati ngiye barimo barambeshyera ati ngo nabuze ngo nabuze inyara ngo mbone irongora umugore w'abandi ndavuga ati umukobwa wanjye baramushaka iki none se Brian yemera ko abarongora ntiyabihakanye se yarabihakanye abo Brian umurebye we natesha ukuntu bagenda bagira ngo barabarongora ubundi reka nkubwire muri bigerageza Brian ntabwo ari umutinganyi ariko umuntu nzi neza ko ari umutinganyi ni Tesha wambonye umukirekazi riri pupe itupininga hano uretse gato namubonye ngiye umuntu ugiye gudukiriraho wari watinze Dumba umukirekazi riri pupe wamubonye nese gutera riri pupe abaho na nimero yawe afite ngakuremera atarize gucanga ngo wayipininza aho oya byo pininga we Dumba kaseha pininga Brian pininga Dumba pininga wabonye umukirekazi wowe umukirekazi toka Belgique reka nagakiba Belgique asigaye riri pupe naramwanze
naje kumenya ko ajyaga nteranya na Brandine. oya yatangiye mwana mugasha we dumba umukirekazi nta makosa agira Ego ko Aha! Uwo ni wamutinganye. Ego Uwo ni wamutinganye. Yego Ntabwo ari nanone Brian. uri kuri top Dumba. Ese kuvuga ko uri umutinganye ni kuri top wa kigoryiwe. njyewe abantu bose banshinze ibyo bintu mbabona mwese muri nijoro muzaribona amana Mubeshya None Brian Tesha. iki? Brian ko yanyemereye. dumba Mm. dumba Mm. gira abantu bakore subscribe kuri 1000 hills Ibyo ni ibiki? habaye iki bakwishyuye angahe mubwire abantu bakore subscribe kuri 1000 hills ako mukore sha subscribe mbamubwire Jay maze iminsi uri kurya wenyine ntabwo gisaranganya ababosi I know. Je, usigaye warabaye ute? kandi rero mbonye umubosi ndagupasa Jay nta kindi kintu atanga usibye ibiryo Ndakubonye. Tesha vayo muri hafi ya Brian aho ngaho ugumushyiramo ubugambo. Vayo wa kigabo. none se ndafasha media ntabwo mba mbirimo Ngafashe media. Ninde wazanye ijambo umupuri? none Tesha Ninde wazanye ijambo umupuri wa Trial? Tesha we muvugane n'uri gusenya ingo z'abandi bro njye sani ikintu ndi bari kunshinja Ababa. Tesha Cyatesha ni igihanga. Tesha Tesha yo ariko ngusiga usambanya abagore reka Ariko indira Dumba y'ifu muzongera kumbonaho itariho Dumba na Jerry iyo muzayimbuze umva uzi umuntu bita Amodire twaragiye urumva buriya kugira ngo umuntu ajye muri Rwanda Convention Dumba bisaba agatuza agenda gake ntuzagira ngo upfa gusa kuba wagenda gutyo aho kuryama bari ikibazo mwe murabizi ugiye nko kumbera nka boro zo ku Gisenyi hamanukaga ibyana ukazajya usanga icyana kiri kukubwira ati njye umuniga wese uri bumbwire ati ndyame gusa umaze Brian noneho hajya indi systeme hari n'igihe abantu bagutungura ngo mani ngo twagiye Gisenyi bro Ngo Tesha usigaye witwa Damascene. ukabura manutse noneho ku mufuka nta kintu kiriho uzi umugoroba iyo bimaze kugera 8:00 utangiye gutera abantu iseseme ngo dutahe naho gutaha hari unaria abantu muri muranyandikira ngo twanze kubaha ibiganiro bro ngiye kuva naje mpita nishyikirira mu kazi kenshi ariko uno munsi twari twatangiye ariko mbonye kwa prodinga nijoro biraba ari fonda prodinga mu gitondo cyangwa ejo 2:00 za nijoro Mwarabikoze ariko. nibyo twiriwemo kwa ko nibwo twari tukiva ku Gisenyi kuva nagera aha ngaha mva twari twinaniriwe byatari Ese ako kagabo iyo ugiye bigenda gute? sibajyana Igisenyi kiniga cyari kindongoye ndakihanguze ga ngo byari bigenze biti Gisenyi waramusambanyije umuniga nibyo mupuri buturi Igisenyi. byari bigenze biti Ariko tekereza wibye umupuri wa Tesha. ariko iyo ngifata nari kwiyumva bimwe bavuga ariko mba mfite ubwoba nka buriya Tesha amabya ntiyatangiye kumera Arafite. Rega Tesha yangije Brian. reka nkubwize ukuri ikintu kimwe cyo maje kubona nyine bane hano haboro iyo uri gukora ibiboro byawe bikagenda birenga nyine tuvuge wenda niba mu cyumweru wafataga wenda nka 1,500,000 n'urugero ugatangira nko kubona nk'ebyiri n'igice ntabwo zakijyana gutyo utabanje guhura n'ibindi biboro bikunaniza tu nyine nuko abapeti hano baza muri no mihanda bakabavuga bagahangayika wenda bakaba batabyakira nk'uko wenda bavuga nka Dumba cyangwa Jay cyangwa wenda n'undi muntu wari wese wihanganisha siporo ariko reka mbaze mbakureho bino biboro uri kumva ariko man iyo umuntu wese arimo aragenda hano
agera ku giceri, ntabwo igiceri cyagenda kitavuze kabisa paka ubwo nyine igiceri ewa kiravuga paka. ubu Muyanga arafata angahe? Reka barangize gukina uno mukino uhita ubizana sibyo, ariko ariko buriya n'ubundi urasiba yo Muyanga arimo arafata angahe ubu ngubu? sha mani uramupeta afata ibiceri byinshi pe. byibuza nk'eshatu cyangwa se wenda byagoranye nyine kwa kundi uvuga ngo byagoranye nk'ebyiri na 500. ariko buriya ngo ahantu bita Igisenyi nimyo zarahaturagurikiye ku buryo bagira ngo ni injugu. wenda kubwira ngo hariya haboro n'umuntu wajyanye n'umukopine we yagezeyo akazajya yicuza akabona umukopine we yifashe yambaye utuntu nyine two kwikwiza, hari igihe nyine uri kumwe n'umusheri waba wikwije agahita akubitana n'undi mwana w'umusazi noneho waje kurya sho, wazanywe no kurya sho. ikintu ugasanga kirenda gucira inkonda cyakibeta ku ruhande kigatangira kikakitinga nk'ikintu kiri singo kandi gifite shit. Cyakwibeta nko ku ruhande nka hariya kigiye nko kunyara kigahita kikazamura gutya gake gake. hariya kabisa abantu bose bagiye ku Gisenyi sha mana umva uzaba ureba mu kwa 3 mu kwa 4 uzaba wumva abana bavutse badafite ababyeyi buzuye. ariko ngo umutezi naho ngo abakoboyi baje batanyara mu bihuru. uwo ni nka shuwa uba ubwire mwana oya bagomba oya ntabwo byabura kubera ko hari igihe witwaza ibinini nka 5 uzi ngo ni inshuro 5 bikarangira zibaye 10 nazo ukazipeza. uzi business ubu ngubu wakora Jess Kwiza i Kigali ukabona amafaranga menshi. Gufungura aka dispensary cyangwa aga clinique kavura imitezi. hari umuniga ugafite ahanga Dumba sumuzi Rongo Pari niwe muntu wa mbere winjiza amafaranga mu mujyi wa Kigali atagira ingano man. Usaba afite abakiriya nka 25 ku munsi baje kwivuza umutezi. Dumba ese buriya ariko reba nagiye kwivuza umutezi reka mbusetse. Nagiye kwivuza umutezi ahantu hose ko tuzi twivuriza umutezi murirayo na Brian. Dumba we oya mani ndakubwire ntabwo wibika yuko kwa Yongo Pari hari harwariye y'umuniga wanjye naranabikubwiye nawe ngo kureba ikiyaje banza uve mani ntabwo nari nzi yuko uriya muniga ari byavura noneho hari y'umuniga wanjye yarwariye kandi uwo muniga nawe uramuzi ko nawe nakubitanye nawe ndanabikoze bavuga ngo kuje hano uje kwifuza umutezi urambwira ati umutezi agenda atandaraje n'ipantaro izamukora hano nawe inde Dumba se Dumba mani none se Brian we Brian yo Cyokora Brian Dumba reka bavuga kuri umutinga je waranyemeze. Dumba reka nibaze Brian Dumba yo reka nibaze Brian yo none se wowe igiye kunyara uhagaze nyine nk'ibi byacu cyangwa nawe urasuta muri ibi byacu ni nk'ibyo byanyu neza fotokopi nose wamaze kumera imboro oya ntabwo tuzi ariko nyara bitandukanye nyara uko mbishaka akunda umuntu anyara bitewe n'igihe ageze urimo urabaza wrong person urimo